Sashimwe bantu mwese mukurikiye Kwizera Yesu TV, turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Turi hano rero mu kiganiro cyo kugira ngo duhugurane mu ijambo ry'Imana. Turasuhuza abantu bari mu Rwanda, mu bihugu bitandukanye, muri Amerika, Aziya, mu Texas. Turasuhuza abantu batuye ku migabane yose. Imana yo mu ijuru nibaduhere imigisha. Rero dufite abatumirwa kuri izi kamera za Kwizera Yesu TV. Niyo mpamvu nagira ngo tubakire mu izina rya Yesu, tubanzirize kuri uyu mugabo uri buryo bwanjye. Turakwakiriye, mutwibwire mu izina rya Yesu. Urakoze cyane. Amazina yanjye yitwa Semahoro Teofile, ndi umugabo, mfite umugore, mfite n'abana. Ndakijwe, nkunda Imana, nkunda abantu bayo. Nishimiye kuba nawe mu kiganiro, kandi ndabizi neza yuko Mwuka wera Imana ari kumwe natwe, aza kutubashisha muri byose. Urakoze. Nitwa Tuyisenge Monique, nkaba ndi umubyeyi w'abana babiri n'umutware umwe. Aba ndi umukristo muri uru rugendo rujya mu ijuru. Niriye nashidikanya ko umwuka ari hagati muri twebwe. Murakoze. Yesu abahe umugisha. Yego, nanjye uyoboye iki kiganiro nitwa Evangeliste Josiane. Hanyuma tugiye gutangira dusenga Imana, tugiye kuvuga ku ntego, intego iri muri Zaburi 11. Hanyuma tuvugane kuri iyo ntego igira iti urufatiro rusenyutse. Mbese umukiranutsi yabeshwaho n'iki? Niyo ntego tugiye kuganiraho, niyo nsanganyamatsiko. Nagira ngo namwe abakurikiye Kwizera Yesu TV, abakunzi b'ijambo ry'Imana, iyo nsanganyamatsiko tugiye kuvugaho muyumve, namwe mubyumve neza, mwibaze iki kibazo, mwibaze tese imfatiro zacu zisenyutse twakora iki. Ni muri ubwo buryo rero tugiye gutangira dusenga Imana, twakira umutumirwa wacu Monique asenga Imana kugira ngo tubashe kuganira kuri isanganyamatsiko. Murakoze. Imana ibahe umugisha. Turagushimye Imana yacu. Tugushimye kuri umubyeyi mwiza. Tugushimye ko wabanye natwe mu bihe byose bitambutse. Tukaba tugejeje amagingo ushimye uhabwa icyubahiro. Turagushimye, turaguhimbaje rero. Haleluya, Data turi imbere yawe. Izina rya Yesu rishyirwe hejuru. Turaguhamagaye muri uyu mwanya. Tumiye umwuka wera n'ubutatu bwera kugira ngo Mana tuyoborwe n'umwuka wera kandi tuvugishwe nawe. Haba ari twebwe izina ryawe rihabwa icyubahiro. Dufashe mpiri imyuka ituruka kuri Satani. Dukubise hasi imbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu. Icyubahiro cy'Imana nikituganze mu izina rya Yesu. Urakoze rero kuko uri umubyeyi mwiza. Tumusabye tubwize ku izina ryawe gera Yesu. Haleluya. Amen. Amen. Yesu ashimwe. Karibu rero kuri mikoro za Kwizera Yesu TV. Turimo turaganira n'ubundi ku nsanganyamatsiko igira iti ese imfatiro z'umukiranutsi ziramutse zisenyutse, uwo mukiranutsi yakora iki? Ni iki umukiranutsi yakora imfatiro ziramutse zisenyutse? Nagira ngo ayo magambo ari muri Zaburi ya 11, ariko turayaganiraho tuganira kuri iyo nsanganyamatsiko. Nagira ngo n'ubundi dutangirire kuri uyu mudamu, uyu mumama mukozi w'Imana, atubwire uko abyumva. Imfatiro z'umukiranutsi ziramutse zisenyutse, hakorwa iki kuri uwo mukiranutsi? Karibu Monique. Murakoze. Iyo nsanganyamatsiko nziza, urufatiro rw'umukiranutsi rusenywe, yakomeza gusenga, yakomeza kwirinda, yakomeza kwera imbuto, yakomeza kugirira Imana icyizere. Kuko rebenesire botayigude, ntago namugira inama yo gusubira inyuma, ahubwo yakomeza imbere. Kuko icyo twamize nicyo kigaragara inyuma ku minwa yacu kuri twe. Ndagira ngo mbabwire ngo urufatiro rusenywe, umukiranutsi nta kindi yakora usibye kwikomeza kuri Kristo, kuko niwe banze ryo kwizerwa, niwe rebotayi gude. Aleluya. Kuko niwe rufunguzo rw'irembo, kuko ufite Kristo aba afite na Data. Ndumva nabashishikariza kureze dibinifo, kwizera umwami n'umukiza. Nubwo turi kuri insanganyamatsiko ivuga ngo urufatiro rusenywe, umukiranutsi yakora iki? Yakomeza gusenga, yakomeza kubaha Imana, yakomeza gufasha impfu, yakomeza kureze dibinifo, kuyihanga amaso. Njye nuko mbyumva. Yesu abahe umugisha.
turagushimiye Monique mukozi w'Imana. Semahoro, iri jambo ryanteye amatsiko, numva mfite byinshi ngibazaho ku buryo mbese ntari kumva. Nagira ngo numve icyo urivugaho, wagira icyo uritubwiraho. Urufatiro rw'umukiranutsi rusenyutse, umukiranutsi yakora iki? Ese bishatse kuvuga iki? Umukiranutsi yakora iki? Urakoze Ruziane, Imana iguhe umugisha, kandi ndashimira uwateguye insanganyamatsiko kugira ngo tuyiganireho. Ndagushimira nawe uteze amatwi ubutumwa bwiza. N'amagambo turi kuvuga ni amagambo aboneka muri Zaburi 11 umurongo wa gatatu. Ni Zaburi ya Dawidi, kuko Zaburi irimo amagambo batandukanye, abantu batandukanye, ariko aho dusomye nahaza ni nahanditswe na Dawidi, aho yavuga ngo niba imfatiro zisenywe umukiranutsi yakora iki. Ndashaka kugira ngo mbere yuko wibaza ngo umukiranutsi yakora iki, ndashaka kutubanze twibaze muri aya magambo. Ese ubundi tuvuga imfatiro tuba turimo kuvuga iki? Iki nicyo cya mbere. Ntiwavuga ngo zizasenyuka utarimo kwibaza, utabanze kumenya ngo imfatiro ni iki. Ugomba kubanza kumenya ngo imfatiro ni iki. Cya kabiri, wakwibaza ngo umukiranutsi yakora iki. Ese ubundi umukiranutsi ni nde? Umukiranutsi ni iki? Ntabwo rero no gusenyuka, wakwibaza ngo gusenyuka ubusa ubundi bayasenyutse yubatswe mu buhe buryo? Rero munyemerere mbere y'uko nsubiza icyo kibazo cyawe, tubanze tugaruke muri aya magambo, tubaze twibaze ngo ese ubundi imfatiro ni iki? Imfatiro ni iki? Kongere twibaze ngo umukiranutsi ni iki? Ndabivuga mu magambo makeya, nyuma yaho turagenda twungurana ibitekerezo uko tugenda tuguma mu kiganiro. Iyo tuvuga imfatiro mu Kinyarwanda gisanzwe, icyo bita imfatiro ni iki? Icyo imfatiro mu Kinyarwanda baba bavuga ngo ni ikintu cyangwa se ni imfatizo, ni urufatiro cyangwa se ni ahantu, ni ikintu abantu baheraho bubaka inyubako runaka. Ni inkingi ifatizo, reka mvuge muri aya magambo yumvikana, ni inkingi ifatizo abantu bahera ko bubaka inzu cyangwa iyindi nyubako. Cyangwa se iyo tutiriye imvugo z'amahanga bayita ni fondasiyo. Iyo tuvuga imfatiro tuvuga fondasiyo. Rero imfatiro ni fondasiyo cyangwa se ni inkingi ifatizo abantu baheraho bubaka inyubako cyangwa ikindi cyubakwa runaka. Ibyo ni bito urufatiro cyangwa se fondasiyo. Ikindi cya kabiri, warubaje ngo umukiranutsi yakora iki? Ubundi umukiranutsi ni iki? Mu yandi magambo, iyo tuvuga umukiranutsi, tuvuga umukiranutsi tugende kuri Kristo Yesu. Iyo usomye Bibiliya usanga nta mukiranutsi n'umuhari. Umuntu wese, abantu bose tubona mu matoro no mu madini, nta muntu ukiranutsi irimo, ariko tuba abakiranutsi ku bwa Kristo. Bibiliya ikatubwira ngo iyo umukiranutsi, iyo Imana iturebesha amaraso y'umwana wayo, iyo iturebe mu maraso, niyo tuboneka gukiranuka. Ni ukuvuga ngo ntabwo duhagarara ngo tubwire abantu ngo turi abakiranutsi. Oya, ni aho niho abantu bagira ibibazo. Babona abantu dukora nk'ibyo abandi bakora, tukibwira ko turi abakiranutsi. Ariko Kristo yatuboneye mu maraso y'umwana we, niyo atwita abakiranutsi. Bivuga ngo iki rero? Uribaza ngo uyu muntu wubatse asenyuka mu buhe buryo? Nshaka kubabwira ngo inyubako isenyuka bitewe n'aho yubatse. Biravuga ngo uyu mukiranutsi ntabwo imfatiro ze zishobora gusenyuka. Kubera iki? Ntabwo zisenyuka kubera ko yubatse kuri Kristo. Ariko izindi mfatiro zo muri iyi si zijya zisenyuka kuko zifite aho zubatse. Kandi nanone abantu bafite uburyo bagenda bubaka ibintu. Hari igihe bubaka ku bindi bintu bakibeshya ko bubatse kuri Kristo. Kuko abantu bafite ubuzima biyubakiye, bafite amashuri biyubatseho, bafite ubumenyi bwabo, bafite imiryango, bafite amafaranga, bafite ubuzima, bafite diplome, bafite ibintu bitandukanye. Ibyo ari igihe babyubakaho, barangiza bakibwira yuko bubatse kuri Kristo. Ariko Dawidi yavuga aya magambo, yaravuze ngo imfatiro zisenye umukiranutsi yakora iki? Biravuga ngo iki rero? Umukiranutsi nta mfatiro ishobora gusenyuka kubera iki? Yubatse kuri Kristo n'ubundi. Kandi Kristo ntagasenyuka. Kristo ntabwo ashobora gusenyuka, kuko Kristo ntabwo ashobora gusenyuka. Nyamara ibyo twitwa imfatiro zirasenyuka, ariko kuko yubatswe kuri Kristo ntabwo ashobora kugwa. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo ningwa nzabyuka, ni ningera no mu mwijima Uwiteka azambera umucyo. Kubera iki? Icyo abantu babonaga ko yishingikirijeho kivuyeho, arakomeza akabaho kuko ntabwo uba ukiriho, ahubwo ni Kristo wo muri wewe umushoboza kubona ibyo abandi babona ko bishobora gutuma asubira inyuma. Niyo mpamvu umukiranutsi ibyo yari yubatseho iyo birangiye, abantu bibwira ko agiye gusubira inyuma, ntasubira inyuma. Kubera iki? Ntabwo yubakiye ku byo abantu babona, ahubwo yubakiye kuri Kristo uri muri we. Muri make rero ngenda avuga ngo inyubako yose isenyuka bitewe n'icyo yubatseho. Mu yandi magambo, abantu bubatse ku bindi iyo bivuyeho barasenyuka kandi biranyeganyega. Ariko iyo umuntu yubatse kuri Kristo, Kristo kuko adasenyuka, kuko atavaho ntabarakomeza akabaho. Niyo mpamvu umuntu afusha abantu bakavuga ngo agiye kuzaga kuva ku Mana agakomeza kubaho.
bavuga ngo namwirukana ku kazi bizeye kagiye kuva agiye gutuka imana nta tuka imana wibuke yuko yobu ntabwo yigeze tuka imana ariko umugore kuko yibatse kuri bya bindi byose yabwiye yobu ngo watutse imana tukipfira nyamara yobu aravuga ngo natuka imana gutese kuberako yari yubatse ku mana yari irutse kubatse kubana ku ndogobe ku bindi byose bitandukanye rero abantu hari giye bibeshya ngo ibyo bubatseho bishobora gusenyuka bakavaho nababwira ngo impamvu basenyuka uko abana baraguye ntabwo barigeze ibwo bakakuri Kristo ko turi mu kigano cya gospel tivuga ngo imfatiro z'umukristo ni Kristo kuko Kristo adasenyuka rero nizo mfatiro ze ntabwo zishobora gusenyuka kuko ari kuri Kristo Imana igumugisha kandi Imana ibire neza murakoze cyane Semahoro aha ngaha niho nibazaga iri jambo kuko iri jambo nararisomye numva riri rifite ukuntu ririmo ayandi magambo yimbitse mu imbere Dawidi yaravuze ngo imfatiro zisenyutse ese umukiranutsi yakora iki ndashaka kumenya izi mfatiro Dawidi yavugaga ni imfatiro nyabaki ese kuki yavuze ngo umukiranutsi yakora iki ese birashoboka ko umukiranutsi imfatiro nawe ze zasenyuka ndashaka kumva icyo bivugaho urakoze cyane icyo shaze kuvuga ni iki ngiki mu buzima busanzwe hari icyo bita imfatiro twe tubona mu buzima busanzwe zijya zisenyuka hari ibyo abantu tujya twubakaho ukabona ko biramutse kivuyeho gisenyutse ushobora guhungabana rero Dawidi nawe hari ibyo yari yubatseho hari ibyo yabonaga bishobora kuva bishobora kubakaho igihe kagira bigasenyuka ariko igihe bibiliya ikatubwira ko ibyo byari mu isezerano rya kera kandi iyo tumwe isezerano rya kera tuba tuvuga mbere yuko Kristo aje ahindura ibintu aza kuzuza amate aja kuzuza ibyo byahanuwe rero avuga amagambo muri ari muri Matayo no muri Luka Matayo avuga muri aya magambo avuga abantu babiri bajya bubaka ibintu mu buryo butandukanye avuga abantu bajya bubaka ku bintu bifatika aravuga ngo aba bantu bubaka ku bifatika niba abandi bumva ijambo ry'Imana ariko ntibarikomeze avuga n'abandi bantu bumva ijambo ry'Imana bakarikomeza aba bafata ijambo ry'Imana bakarikomeza nibo bubatse ku rutare turimo kuvuga ariko bibatse kuri Kristo ariko aba nabo bumva ijambo ry'Imana ntibarikomeze bubaka ku bindi aba bubatse ku bindi rero nibyo bijya bisenyuka nabo bagasenyuka nibo bajya bisenyuka bakanyeganyezwa bagahungabana ndaguha urugero umuntu ashobora kuba mu itorero ashobora kuba mu buzima ariko nubwasenga avuga ati ndasenga ariko kamwe mfite diplome yambeshaho ndasenga ariko kameme mfite urubyaro abana banjye aha hanze bafite amafaranga bafite akazi byambeshaho ndasenga ariko kameme ntabwo ubuzima bwanjye buhaye Imana cyane ku buryo Imana ntacyo mbese nimo kuvuga ngo ntacyo nkeneye ku Mana ni ukuvuga ngo ubuzima bwe nubwo ari mu itorero ariko ubuzima bwe ntabwo ishingikije kuri Kristo ntabwo hari ibindi bintu yiringiye mfite ubuzima runaka nashingiyeho ibyo nibyo bita imfatiro zo muri iyi si Yesu aravuga ngo abumva ayo magambo ntibayakomeze bameze nk'umunyapfafa wubatse inzu ye ku musenyi ibibazo iyo bije rero zamfatiro zisenyutse aravuga ngo imivu iraza imvura iragwa imivu iratemba imiyaga ahuha byose byo kubita kuri yanzu ngo yanze irasenyuka iyo nziragwa kuko yari yubatse ku musenyi mu magambo yari yubatse kuri bya bintu maze kuvuga haruguru shaka kubigarukaho ariko aravuga ngo hari undi muntu wubatse kuri Kristo atubatse kuri ibyo ngibyo ibyo nabyo arabifite akazi aragafite amashuri arayafite amafaranga arayafite ubuzima arabufite urubyaro arabufite ariko nubwo abifite azi neza yuko si bwo ubuzima bwe bushingiye ubuzima bushingiye kuri Kristo aravuga ngo ni umunyabwenge wubatse kuri Kristo wubatse ku rutare ari we Kristo imvura iragwa imira biraza imiyaga irahuha byose byo kubita kuri yanzu ntacyo yigeze iba kuko yari yubatse kuri inde kuri Kristo biravuga ngo iki rero umuntu uri mu itorero nawe hari ibyo hari bishobora gusenyuka ibyo abantu babona ariko ntacyo ashobora nta kintu ashobora guhungabana kuko yubatse kuri Kristo kuko ubuzima bwe bushingiye kuri Kristo kuko ntabwo yizera Kristo kubera bya bindi ariko babandi bababize ntabwo babize Kristo ahubwo bizeye bya bindi batunze rero mu magambo make nashaka kubabwira ko ibintu byose bisenyuka bitewe naho byubatse kandi bitewe naho bihagaze iyo ibyo bihagaze kuri ibyo ngibyo iyo bisenyutse nabo barasenyuka kugira rero ngo turaza kugaruka ku mwanzuro icyo twakora aho kubabwira ngo birasenyuka bitewe yuko naho byubatse ariko nanone ibyubatse ku rutare ntabwo bijya bisenyuka kuvuga ngo ibyo umukiranutsi navugaga kuko buzeye Kristo kuko Kristo ari wubayobora ntabwo bashobora gusenyuka ahubwo barakomeza bakizera wa Kristo wa wundi ubana nabo Imana iguha umugisha mwinshi Monique nagira ngo utubwire kuri iyi nsanganyamatsiko turiho no ugira icyo yivugaho ese imfatiro birashoboka ko koko hari igihe umuntu yakubaka ku mfatiro z'isi imfatiro zitari Kristo birashoboka murakoze birashoboka kuko muri iyi minsi tugezemo y'ibihe bya nyuma
hari abishingikiriza ku butunzi bw'iyisi ariko ntibamenye ko ari ubw'igihe gitoya niyo mpamvu imfatiro z'abantu kuri iyi minsi bazigize nyinshi hari abazigize amafaranga hari abazigize ubutunzi hari abazigize imiryango hari abazigize abana ariko ibyo bijya bishira ndabifuriza kugira ngo bubake kuri Kristo Yesu kuko niwe buye ryanzwe n'abubatsi ariko ku Mana rigakomeza imfuruka urakoze cyane mukozi w'Imana Imana iguha umugisha nagira ngo nubundi tukiri kuri insanganyamatsiko ivuga ngo imfatiro zisenyutse ese umukiranutsi yakora iki bivuga ngo Dawidi yavugaga ku mukiranutsi hari ibisubizo mumaze kumpa ariko nagira ngo tujye ku mwanzuro tujye inama nagira ngo tutange inama ese nizihe nama mwagira abakiranutsi mwagira abakristo muri rusange abantu bemeye gukiranukira Imana abantu bemeye ku muri make nizihe nama mwatanga z'abantu bari kubaka ku mfatiro runaka nizihe nama mwabaha niki mwavuga semahoro niki wabivugaho kuri iyi ngingo urakoze cyane Imana iguha umugisha reka mbivuge muri amagambo atari menshi ariko amagambo yumvikana nshaka kubabwira ngo gukomera kw'inzu kuba mu musingi kuba mu foundation ni ukuvuga ngo akenshi tubwira abantu ngo bazirike ibisenge ariko inzu yubatse nabi tubwira abantu ngo basiga amarangi ariko inzu yubatse nabi tubwira abantu ngo bakomeze inzu ariko inzu ifata urutarirwa ni ukuvuga ngo kiri nubwo wazirika igisenge nubwo watera amarangi ariko nta foundation ya nzu imvura iguye imiyaga ikaza n'ibindi bigahuha byayisenya kuko yubatse ku rufatiro rutarirwa rero kugira ngo imfatiro zisenge umukiranutsi akomeza kubeho inama bagira ni ukubaka ku rufatiro urufatiro ni Kristo urufatiro rukomeye ni urutare Yesu niwe rutare birasaba ko umuntu yubaka kuri Kristo umuntu yubake ku rutaro iyo wubatse kuri Kristo ntacyo ushobora kuba nuko dufite igihe kitari kinini ariko umunyemerere mbabwira amagambo mvuge bikeye hari abantu ibyo bishikirizaho byavuyeho ariko bagakomeza kwizera nari mvuze Yobu mukanya Yobu abantu bari bazi ko agomba gutuka Imana kugeza igihe umugore amubwiye ngo tuka Imana byararangiye ariko bari bazi ko yishimikije kuri ba bana no kubi aravuga ngo mbese mu kuboko kw'Imana haba ibyiza gusa n'ibibi birashobora kuza bivuga ngo yari azi ko yishingikirije kuri Kristo urufatiro rwe yari kuri Kristo yari byabuye niryo buye abandi banze ariko rikomeza imfuruka bituma gupfusha abana n'ibindi byose byagiye bikomeza kwiringira Imana uyu Dawidi wavuze aya magambo nawe igihe cyarageze umwana yabyaranye na Betisheba uyu mwana ajya arapfa ariyiriza kugira ngo asenge Imana umukize arasenga arangize uyu mwana aranga Imana namutwara arapfa barangize baramubwira ati noneho arangije ngo yongera kwambara neza arogosha yongera kumera neza aracya niko biri tubwira barambwira ati none ko wari ufite umubare umwana agipfuye none kubera iki wongeye guseka wongeye kwambara wongeye kuri gusaba ibyo kurya bati uyu mwana ninjye uzamusanga kubera iki yamaze kumenya neza yuko icyo ashingikije ku Mana si wa mwana yamuhaye ugiye ahubwo yari azi ko uwo mwana ashobora kuzongera ikamuzura cyangwa se igihe kizagera bakongera bakabana kuko ashingiye kuri Kristo dufite ingero nyinshi muri Bibiliya zigaragaza abantu bakomeje kwizera Imana nibyo bari bizeye byaragiye bakomeza kwizera Imana kubera iki urufatiro rwabo urutaro rwabo rwarindi rwari Kristo bavandimwe ndabagira inama gukunda ubuzima nanjye ndabukunze amashuri nako twarayize amafaranga turayakeneye gukunda imiryango turabikeneye twese turabikeneye ariko ibyo byose si ibyo dukwiriye kwishingikirijaho dukwiriye gushinga kuri Kristo wenyine kuko COVID aratweretse yuko byose byagenda n'urugero rwiza COVID aratweretse yuko nta kitagenda nicyo ushinkirije gishobora kugenda ariko ikitagenda ni Kristo umuheburayo umwanditsi wa Bibiliya yaravuze ngo uko yari ari kera n'uyu munsi ni kuri niko azahora ibihe byose niba adahinduka rero nta mpamvu yo kugira ubwoba ni ukuvuga ngo niko yabwiye ba Marita nubwo umusaza wanyu yapfuye yakongera akazuka bivuga ngo Yesu iyo turi kuri iyo dushinkire kuri Yesu ntibyapfuye byazuka nta kibazo kirimo nako kazi kagaruka n'abantu bagaruka n'umugabo yagaruka n'ubuzima bwagaruka kubera iki twishingikije kuri Kristo mu magambo make urufatiro rwacu dukeneye kubakaho kugira ngo dukomeze twizera Imana ni ukwizera Kristo nta kindi murakoze cyane Imana iguha umugisha nagira ngo mp'ijambo Monique atubwire agira inama aba bantu ese niba koko hari abantu bari kubaka hadakwiye kubakika aho imfatiro zisenyuka abantu bagati byiringiro niki wavuga igihe izi imfatiro zasenyutse igihe aba bantu biringiza imfatiro zubatse aho badakwiye kubaka ni iyihe nama wabaha
murakoze inama nagira abubatse ku mfatiro zasenyutse nababwira ngo nibongere bagirire Imana icyizere kuko niwe rufatiro ruzima rukomeza imfuruka kuko nawe yarabivuze mu ijambo aravuga ngo urufatiro rw'Imana ruracyariho kandi rwanditseho ngo uwiteka zabe ndabagira inama mbabwira ngo nibave mu bidatunganye nibyo bari bishingikirijeho kuko ni nk'umuramutumuka utumurwa n'umuyaga ahubwo bikomeze kuri Kristo Yesu kuko niwe rutare rutanyeganyezwa niwe rembori funguye rizatugeza mu ijuru kuko ijambo ry'Imana muri Yohana ryaratubwiye ngo Yesu niwe nzira y'ukuri n'ubugingo ngo kandi nta ujya kwa data atamujyanye birakwiriye rero yuko muri iyi minsi ya none twongera kubaka kuri Kristo Yesu kuko uwubatse kuri Kristo Yesu ibigeragezo biraza bikamucaho bikigendera imiyaga iraza ikamucaho ikigendera imivira temira elesele botayi gude imivira temba yamugera agasanga akomeye ibyago bimugeraho byamugeraho agasanga arashikamye niyo mpamvu mbifuriza ngo labine sirebotayi mwongere mwubake kuri Kristo Yesu kuko niwe mfura yo kuzuka mu bapfuye niwe rembo rizatugeza mu ijuru kuko nta uzajya kwa data atajyanye na Kristo nagiraga ngo mbabwire ngo mwishingikirize kuri Kristo kuko niwe rufatiro rukomeye kandi akiranutsi twubatseho tugakomera Yesu abaho umugisha kandi atuye murakoze Imana ibishimire nshuti mwese bakunzi mukurikiye Kwizera Yesu TV twari turi mu kiganiro gifite isanganyamatsiko igira iti ese imfatiro zisenyutse umukiranutsi yakora iki ayo magambo twayasanze mu gitabo cyangwa se mu ndirimbo ya Zaburi 11 hanyuma tubona ko imfatiro ziramutse zisenyutse umukiranutsi azagumya akabeshwaho no kwizera no gusenga kandi nta kindi kintu cyabeshaho umukiranutsi uretse kubaka kuri Kristo twabonye ko imfatiro z'umukiranutsi zo zitabasha gusenyuka kuko nta handi umukiranutsi yakubaka uretse kuri Yesu honyine tubona ko rero iyo umuntu yubatse kuri Yesu urwo rufatiro ruzima ntago rwabasha gusenyuka kuko Kristo ntagapfa nibwo twabonye ari amagambo nubundi atubwira ibyo kubaka ku rutare no kumusenyi kandi nta wundi ugereranya urutare uretse Kristo bene data shuti bakunzi z'umusaraba turabagira inama natwe nuko nguko twibwira tubashishikariza ko kubaka ku rutare ku rufatiro rwiza ari we Kristo ariho tubonera amahoro kuko Kristo ntahindurwa n'ibihe abantu barahinduka wabubakaho kuko birashoboka ushobora kubaka ku bantu ufite umuryango mugari ukawubakaho kumva kutashobora guhura n'ibibazo kumva kutakene ufite umuryango ariko ejo umuryango ukabura wamara kubura imfatiro zawe zikaba zirasenyutse ugati icyizere n'ibyiringiro bikabura ndakugira inama yo kubaka kuri Kristo ushobora kubaka ku mafaranga hanyuma igihe gitoya cyagera amafaranga agashira hanyuma urufatiro rwawe rukaba rurasenyutse ariko Kristo mwene data ntago Kristo ajya ahinduka ndagira nkwibutse ko Kristo ntahinduka nirwo rufatiro rudahinduka dusoje rero tubabwira ngo mwubake ku rufatiro ruzima ari rwo Kristo nibwo mutazahomberwa izindi mfatiro zose ziranyeganyega izindi mfatiro zasenyuka ari abagabo bahinduka ari abagore bahinduka ari imiryango yahinduka ndetse n'imibiri yabahinduka ndagira ngo ntihagire urundi rufatiro mwubakaho ahubwo twubake kuri Kristo kuko niwe udahinduka udahindurwa n'ibihe Imana ibaho umugisha tugiye gusoza rero dutanga n'ubundi nimero za telefone zacu n'ubundi turahera kuri Monique natanga nimero ye ya telefone muri ubwo buryo murakoze nimero yanjye ya Tigo ni 072 78 44 32 3 MTN ni 078 16 99 95 Yesu abane namwe kandi mukomeze kubaka ku rufatiro murakoze murakoze cyane turabashimiye ku kiganiro kiza tugiranye nizera yuko hari ubu twigishije kandi hari abudufatanyije kongera gukomeza kwizera Imana nshaka kubabwira ngo ibintu byose twizeye bishobora kuvaho bishobora kuvaho ndaguhamiriza neza yuko nta kintu muri isi gikomeye akomeye Imana yonyine biravuga ngo dushingira kuri Kristo wenyine niwe werizima telefone yanjye ni 0788 57 24 44
wampamagara wakunze kuri WhatsApp niyo nkoresha Imana imujeho umugisha kandi dukomeze kubaka kuri Kristo niwe wiyerizima byanzwe n'abantu murakoze rero nange wayoboye iki kiganiro ndi ne evangeliste Josiane nimero yanjye ya telefone na gasaraba 25 0785 13 217 Imana y'amahoro nibaduhere umugisha mwinshi tujye gusenga Imana reka se mahoro adufashe mu gusenga Data wa twese turagushimiye kuko wahozeho uyu munsi uriho kandi haleluya twize ko ibyo tuzi byose bijya bivaho by'abantu batekereza ko bikomeye bijya bivaho nta rundi rufatiro ariko ni wowe utanyuvaho ni wowe utanyeganyega udahindurwa utanyeganyeza utabwirwa amabwire abakomeye bajya banyeganyega wowe nta muntu ukuvugiramo abasyantifike abahanga abakoze ibintu bikomeye bararangiye uri Yesu ariko imyaka 2021 umwami w'abami 2021 irarangiye zina ryawe rishimwe uri ku ngoma turasaba kugira ngo kigisho wa Mana ugende urwoko bwawe abantu barishimikije ku buzima ntitwakwatractinga abantu ngo ukabore ari kunyemera ubishye bongere bubake kuri Kristo siga mafuta dasanga ukanyeganyezwa ntunyeganyirwa na covid covid 19 ni kunyeganyeza urwaye ni bukunyeganyeza ubukene ni bukunyeganyeza intambara ni bukunyeganyeza gusonza ni bikunyeganyeza ibiza ni bihe ntago bigukoraho Kristo nta kintu kikunyeganyeza ariko nyamara twebwe abantu biratunyeganyeza reka rero dukura amasuku bantu tuyahange imbaraga tuguhanga amaso rero aho tubashishe rero reka abantu bamwe baguhanga amaso abantu bongere bubake kuri wowe niwe ibirizima kandi wowe rufatiro urakoze rero iri jambo ryawe duse tuvuze amagambo tuganiriye nyemerewe ko ikinyuzi bitangaza kandi abantu tange impinduka izina rya Yesu abantu bakizwe abantu bahindukire abantu bafite ingamba zo kongera kwizera imbaraga z'umwuka wera w'Imana urakoze rero witeguye kubanda twumuri byose mu izina rya Yesu urakoze amen amen